Yewe Jori, noneho kakubayeho akawe karagushobokanye. Hunga, dore mbonye mwarimu wawe aza. Hunga kandi dore umaze iminsi utajya ku ishuri. Ubwo wamubwira iki koko asanze uri ahangaha utarwaye, uri muzima, kandi ukaba utagiye ku ishuri? Shaka uburyo ujya kwihisha, dore araje. Papa, humura rega, mwarimu namubwiye ko umaze iminsi warapfuye, ahubwo bari wowe ujya kwihisha. Namubwiye ko wapfuye kugira ngo nibonere akaruhuko. Ahubwo niba umubonye, gira vuba ushake ukuntu wihisha, kuko ntabwo namukira, kuko yajya kumpora ko namubeshye. Ngaho rero gira vuba ushake ukuntu wihisha. Niko sha, we ko wicaye aho ngaho, wamaze kubonana na muganga? Muganga twabonanye, gusa nta kintu yambwiye, ubu ndacyategereje. Sawa, ntacyo, komeza ubu mutegereje aho ngaho, ntabwo biri butinde, arahita aza mu kanya, hari ahantu yagiye. None se ubundi ibizami babigufashe? Yego, babimfashe. Sawa, ntacyo, komeza umutegereze araza, kandi wizere ibisubizo biraza bimeze neza, nta kibazo. Ariko se sha Jori, ubwo urarizwa n'iki koko? Ko muganga akubwiye ko ibisubizo ugomba kubitegereza kandi bikaza ari byiza, ubwo urimo urarizwa n'iki? Ako sha we, ntago wabyumva ibyambayeho, ni uko ntago wabyumva. Habaye iki se sha Jori? Ngaho mbwira numve uko byakugendekeye, wenda nagira icyo ngufasha. Naje ngo bansuzume amaraso, bahita bandobora urutoki. Ugize ngo iki? Waje kwipimisha amaraso bahita bagutobora urutoki? Yego rwose, nuko byagenze. Ayiwe, ngize ubwoba pe, ni ukuri ubu ngize ubwoba. Njye ntinya n'urushinge, none uri ibintu urimo uvuga uri sérieux cyangwa urimo urambeshya? Ah, Samuel, avececeka, n'ibyo uri bwibonere. None se kuri kurira wowe kandi ubaye iki? Jori, reka nkubwire, umbwire ibintu byakubayeho. Waje kwipimisha ikizamini cy'amaraso, numva birakomeye. None baze igihe waje kwipimisha ikizamini cy'inkari, ibintu bari bunkorere. Ayiwe, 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 mbega Samu, mbega Samu! Shasa, reka nkubwire, urapfuye n'impamo y'Imana, sinkubeshye. Nushake witahire rwose, kuko wowe ibintu bari bugukorere nawe urabyumva nyine. Njye batoboye urutoki, none uhita wibaza wowe ibintu bari bugukorere. Ayayaya, mbega umunsi mwiza w'agatangaza, ndishimye pe. Yewe Jori, noneho kakubayeho akawe karagushobokanye. Hunga, dore mbonye mwarimu wawe aza. Hunga kandi dore umaze iminsi utajya ku ishuri. Ubwo wamubwira iki koko asanze uri ahangaha utarwaye, uri muzima, kandi ukaba utagiye ku ishuri? Shaka uburyo ujya kwihisha, dore araje. Papa, humura rega, mwarimu namubwiye ko umaze iminsi warapfuye, ahubwo bari wowe ujya kwihisha. Namubwiye ko wapfuye kugira ngo nibonere akaruhuko. Ahubwo niba umubonye, gira vuba ushake ukuntu wihisha, kuko ntabwo namukira, kuko yajya kumpora ko namubeshye. Ngaho rero gira vuba ushake ukuntu wihisha.